Ndabatasha bakundwa mu mwami Yesu, ndabishimiye cyane mwese. Nagira rero ngo nshimire mwese ababonetse muri Twibature uyu munsi. Imana y'amahoro ikomeze kubaha umugisha. Buri munsi nshimira abantu bandika hasi aho muri comments, ndetse abantu basharinga izi nyigisho zikagera ku bantu benshi. Fata umwanya nkabashimira, nkanabasengera umugisha. Imana ibahe umugisha. Ndetse kandi nshimiye abatugezeho ari ubwa mbere, Imana ibahe umugisha. Rero ni Twibature yacu uyu munsi, tuba dufite ijambo ry'ubuhanuzi cyangwa se aho Imana iduha direction. Ijambo turi buhagarareho tukagenderamo ry'umunsi, ndetse tukarisengeramo. Uyu munsi rero nahawe ijambo riri muri Samweli wa kabiri ibice 9 umurongo wa 5. Riravuga ngo Uwiteka aragutumiye mu banyacyubahiro, cyangwa se uhawe invitation y'abanyacyubahiro. Turasoma iri jambo. Ijambo riravuga ngo umwami aramutumira amukura mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli Lodebar. Umwami aramutumira amukura kwa Makiri mwene Amiyeli Lodebar. Uyu batumiye ninde? Ni Mefibosheti. Iyo duhereye hejuru aho inkuru itangirira, hagaragazaho umwami Dawidi yabajije ngo mbese nta wasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugire neza ku bwa Yonatani. Igihe kimwe Dawidi amaze gukomera ku ngoma ye, amaze guhirwa, yibuka Yonatani, yibuka ko bagiranye isezerano, yibuka ko yamutabaye mu bihe bigoye, yibuka yuko yabaye inshuti ye ikomeye cyane. Arangije yumva hari umuntu agomba kugira neza mu muryango wa, kuko Yonatani ntiyari ahari. Umwami Dawidi arabaza ngo mbese hari uwasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugire neza kwa Yonatani? Ngo hari umugaragu wabo bita Siba wari warasigaye. Ngo atumaho Siba aramubaza ngo hari wasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugire neza bwa Yonatani? Siba yatangaje inkuru ibabaje. Igihe cy'Imana cyageze kugira ngo wakire ubutumire cyangwa se winjizwe mu mugisha wawe, ntabwo Imana ikangwa n'amagambo mabi abantu bakuvuzeho cyangwa se amagambo meza. Ntikangwa n'abakwanze cyangwa se abagukunze, ahubwo ikora ibyo yagambiriye mu gihe cyayo kubw'imbaraga zayo. Uyu ni umunsi rero wawe, Imana iguhamagariye kwinjira mu butsinzi bwawe. Hari ibintu bitatu byagaragaye kuri uyu muntu batanzeho amatangazo, byari ibintu bibi gusa. Icya mbere, Siba asubiza umwami ngo yarasigaye. Icya mbere yamuvuze, yaravuze ngo ari ahantu mu cyaro. Ari he? Ari mu cyaro. Kabiri, yaravuze ngo yasigaye ariko yaremaye amaguru, ntabasha guhaguruka. Gatatu, ni nkaho yaravuze ngo nta kintu uwo muntu wasigaye nawe yakwimarira, nta n'icyo yamarira abandi. Si n'umuntu ukwiye kugera ibwami, si n'umuntu ukwiye kwinjira ibwami. Sinzi aho abantu bavuga kutakwinjira, sinzi ibyo abantu babona yuko utakwinjiramo, ariko ngufitiye itangazo muri aya masaha, ngufitiye itangazo nshuti yanjye, ngufitiye itangazo mwene data. Nkubwira ngo Uwiteka nyiringabo aravuze ngo haleluya, ntiyitaye ku bibazo wahuye nabyo,
kuntambara bahuye nazo aguhaye invitation akwinjije mu butsinzi bukomeye akwinjije mu mbaraga zihambaye ngo ntutinye kuko witeka ari kumwe nawe iri jambo ricaci vango ngo ni jewe ibibazo urimo ntibyabuze imana gutabara intambara urimo ntizabuze imana gutabara mu izina rikomeye rya Yesu reka duhagarare muri aya masengesho umwami Dawidi ngo abwira Siba ngo irukanke ugende umuzane haleluya imana igiye gukoresha abakubonaga nk'udafite umumaro kugira ngo bakubone nk'umuntu ufite umumaro abagusuzuguraga bakuboneho icyubahiro kandi nanone ngo amuha invitation amuha urwandiko ngo irukanke ugende umuzane uvuge ngo umwami Dawidi aragushaka zomelema ndesite verga dalonge loma sidi enemai witeka arakugarura witeka aragusubiza mu mutsinzi bwa witeka arakwambika umwambaro wawe Mefibosheti yakuriye mu muryango wubashwe Mefibosheti yaragiye gusazira mu bigeragezo ariko Imana iramwibuka sinzi ibibazo wahuye nabyo wumva ugiye gusaziramo Uwiteka arakwibutse aragutabaye araguhumurije mu izina rikomeye rya Yesu reka dufate umwanya dusenge mu izina rya Yesu nohereje imbaraga z'Imana mu biganza byawe nohereje imbaraga y'Imana mu mubiri wawe nohereje imbaraga z'Imana mu migendere yawe nohereje imbaraga z'Imana ku biganza byawe nohereje imbaraga z'Imana ku munsi wawe ndasenze kugira ngo imiryango ikingukire telefone z'umugisha ziguhamagare abaguha ubuhamya baguhamagara ari benshi oh haleluya abagukingurira imiryango bayikingure rwose data ndagushimye kugize neza hari imbaraga y'Imana ikugose hari amavuta y'Uwiteka kwambaye ntago uzasiba ntago uzananizwa ntago uzakorwa n'isoni Uwiteka aragutabaye akwambitse ubutsinzi bwe mu izina rikomeye rya Yesu Amen. Imana iguhe umugisha. Subiramo isengesho. Vanga umwami Yesu. Nakiriye ubutumire bwawe. Bunyinjiza mu mugisha wanjye. Bunyinjiza mu butsinzi bwanjye. Ibyancaga intege ndabyiyambuye. Mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhe umugisha. Yesu aguhumurize. Agumane nawe muri byose. Mu izina rya Yesu. Amen. Kavuye ngo bye bye. Ugire umunsi mwiza tuzongera nimugoroba bye bye